Mu izina ry'Imana Data waremye abagabo ukabarinda kurajya bicara mu rugo imvura igwa nijoro cyangwa ku manywa, ukabaha kurajya bahora birukanka bajya gushakisha ubuzima, ukarema n'abagore ukabarinda guhangayika, ukabaha guhora batuje badashaka kuvunika, kuko bazi neza ko wabaremeye abagabo baziyuha akuya maze bakarya. Muri icyo gihe imvura irimo iragwa y'ubutita i Nyarugenge, nuko Yezu abwira abagabo bati murajye muri menge, kuko kuvukana intoryi zanyu aribyo byabakozeho. Iyo mutaza kuzivukana ntabwo mwari kurajya mugira ibibazo byinshi, kuko ntabwo mwari kuzatuma havuka abandi bantu bameze nkamwe cyangwa bameze nk'abariya. Bityo rero mujye mwihangana, kuko nimwe mwizize. Ntabwo byarekeye aho kandi byarakomeje. Akomeza arababwira ati mwebwe uku niko mwavutse kandi niko byagombaga kumera. Ibyo mukora byose mujye mwigengesera, kugira ngo ibyo muvuga cyangwa mukora bitazatuma mukubita inswi nyinshi n'abagore mwizaniye, abana banyu ndetse n'abagore banyu barajya bicara babarebe nk'aho muri ibihangange cyangwa muri intare. Iteka ryose igihe muzaba mubari iruhande ntibazatinya, kuko bazaba bazi ko abagabo muri abarinzi babo. Ubwo muri make muri ba bodyguard cyangwa za bawusa. Yego yego, nuko byagenze, mugomba kubyemera kandi mukabyakira, kuko nta kundi byagenda. Umugabo azahora yiruka, azabyuka mu gitondo adakarabye mu maso ajye gushaka amafaranga, yirirwa atariye kandi yoherereze abana n'umugore iposho, agende n'amaguru ibirometero 1999.125 n'ibindi 34 n'amisago, atahe n'amaguru, naza agere mu rugo asange bamubikiye dukeya, cyangwa natwo asanga ari natwo, bamubwire ngo niba ashonje cyane ajye gukomba isafuriya. Azabikora cyangwa abyihorere, ajye mu ishuka aryame, yarara adakarabye cyangwa akarabye. Icy'ingenzi ni uko azabyuka ajya gushaka andi mafaranga bazarira. Abyanga abyemereye azabikora ku ngufu n'agahato, ntawe bimuhatiye cyangwa bimutegetse, kuko n'ubundi bijya gupfa yisanze yavukanye intoryi. Izo ntoryi mwavukanye zizabakoraho muzihangane, kuko n'ubundi nizo zituma mwirirwa mugenda mureba za nyashi, mureba n'ibitabareba, bigatuma mutekereza ko imbere harimo ibindi bintu mutazi, bikabatera amatsiko, bigatuma n'ayo mwakoreye muyajyana bakayirira, bagasigara babaseka ati burya kuko nta kigenda cyanyu, turajya tubambarira za mini, tugende tubereka amaburisite, tubahengurire za nyashi, tubereke mu ntege hose, bityo rero muzatuzanira n'asigaye. Bityo rero murajya muhora mukora mutuzanira, tujye twirira tudakora, n'ubundi ni mwebwe mwabiteye. Abacomoye baducomoye mu nyama zanyu, mureke natwe tujye tubanunuza, n'ubundi nta kundi byagenda. Aca umugani mu Kinyarwanda ngo wishe ntaririgwa, bityo nimuhame hamwe bajye babarya ibyanyu, kuko nimwe muba mwabizaniye. Nta mukobwa cyangwa umugore ubwira umugabo ko amukunda, ahubwo akora uko ashoboye umugabo akamwishakira, akajya yirirwa amwirukankaho. N'ibyo byose abimuha atabimusabye cyangwa ngo amukore mu mufuka, ahubwo amukubitiramo uturingushyo, akavangamo agasenda gake na kamagi gake, twa kokombure twose akamuvangira. Si ukumuhindurira, nawe akaryoherwa, akibagirwa ibyo yasize mu rugo iwe, bityo agakurikira mabeshu, nuko za putasiyasi zikamwisura bikamurenga. Bityo rero mujye mukomeza mwihangane, cyangwa se muzige kuva ku ngeso, mwemere mwicare hamwe, mumese kamwe, murye kamwe kazabahaze cyangwa kabavune. Nuko kandi abagore bakomeza kwigamba. Hakurya wampaye nimero y'uriya. Abadamyasi bakomeza bigamba bagira ati: "N'ubundi twebwe ntabwo twavukiye kuvunika, kubera ko Imana ikimara kutubwira ko tuzagira umubiri mwiza utoshye urajya ukurura abagabo, ntabwo ibyo bizatuma tuvuna umutwe wacu dutekereza, cyangwa amaboko yacu tuyanduze twirukanka tujya gushaka amafaranga. Inzara zacu tuzazigira nziza, tuzitereho izindi, tujye twisiga za makiyaje, iminwa yacu itukure, dushyireho ingohe ku maso, dusigeho n'utundi tuntu, tuzatoboza amatwi, umunwa n'amazuru, bityo rero twambare za wigi, bityo twiyambarire za mini na za mukondabuti, twiyambarire udusengeri tumwe tugaragaza iki n'iki, bityo rero ntituzabura ibidutunga kandi twarahawe gutera neza. Bityo rero ibindi byose ntacyo bitubwiye, imvura nigwa tuziryamira, hanyuma abagabo badutekerereze, batumenyere icyo kurya no kwambara. Nibatabikora kandi tuzivumbura, tuzabatezaho induru, ubundi umuriro wake." Ngayo nguko rero, nuko bizaguma kugenda, bizaguma kugorana kugeza igihe abagabo bamenyeye ko, kugeza igihe abagabo bazamenyera ko ibi ngibi ari ibihano byaturutse mu kirere bimanuka nk'imvura, bityo bigatemangisha inzira, bikabuza abakozi kujya mu murima, ndetse kujya gushaka amafaranga bikanga, bakarara mu nzu batariye, bugacya mu gitondo inzara yabo nanguye.